Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana uyu ni umwanya ukomeye ni umwanya w'ingenzi kuko ijambo ry'Imana ni ukuri ijambo ry'Imana niryo rituyobora ijambo ry'Imana ririmo inyigisho nyinshi kandi nziza twigiraho ijambo ry'Imana ndarikunda iyi Bibiliya irimo ibintu byinshi irimo inkuru nyinshi zigenda zitwigisha irimo inkuru nyinshi ku batubanjirije babayeho mu gihe cyabo ubundi bakiriho ariko inkuru zabo z'abatubanjirije tuzigiraho kandi bikadufasha uyu munsi rero hari ijambo Imana yashyize ku mutima nshaka ko tuganiraho ni inkuru imwe kandi yabayeho ariko ifite ikitwigisha muri iki gihe cyacu cya none reka tubanze dusenga Imana Mwami Imana turagushimye turagushimye umwanya mwiza tugejeje mu ijambo ryawe uyu ni umwanya ukomeye ndinginze Imana kugira ngo ijambo ryawe wateguye uyu munsi rifashe imitima ya benshi kandi njyewe ugiye kurivuga mbigikoresho we mana wari uvuga mvuge mvugishijwe nawe mvuge ibyo ushima kandi ushaka kandi nange rifashe kubera ko ijambo ryawe twese riradufasha ijambo ryawe twese riratuyobora ninyize muri aka kanya yobora ubugingo bwacu rigira aho ridukura naho ridushyitsa imitima ya benshi ifashwe kandi mwami wanjye icyubahiro kibi cyawe njyewe nciye bugufi wowe ushyirwe hejuru kuri Imana byose mbisabye mu izina rya Yesu amen nkuko nababwiraga rero tugiye gusoma inkuru imwe hano muri Bibiliya irimo inyigisho zifatika kandi nizera ko zimufashe ubugingo bwacu turasoma mu bami ba mbere igice ni cya kabiri abami ba mbere igice cya kabiri turahera ku murongo wa 36 tugeze ku murongo wa 46 reka dusome icyo aho hose kuko ni inkuru ijambo ry'Imana nkunda no kurisoma nkasoma nk'inkuru yose kuko biramfasha umutwe w'amagambo haranditse ngo Salomo ahora Shimeyi bukeye umwami atumira Shimeyi aramubwira ati wibakire inzu Yerusalemu uyigumemo ntuzayivemo ngo ugire ahantu ujya umunsi wavuyeyo ukambuka akagezi Kideroni uzamenye neza ko utazabura gupfa amaraso yawe azaba ari wowe abaho Shimeyi asubiza umwami ati ibyo umbwiye ni byiza ukuvuze mwami nyagasani niko umugaragu wawe nzabigenza nuko Shimeyi abi Yerusalemu ahamara iminsi myinshi hahise imyaka itatu abagaragu babiri ba Shimeyi baracika bajya kwa Akishi mwene Maka umwami w'i Gati bukeye babwira Shimeyi bati abagaragu bawe bari Gati Shimeyi arahaguruka ashyira amatandiko ku ndogobe ye ajya i Gati kwa Akishi gushaka abagaragu be nuko Shimeyi aragenda abakura i Gati hanyuma Salomo abwirwa ko Shimeyi yavuye i Yerusalemu akajya i Gati akagaruka umwami atumira Shimeyi aramubwira ati harya sinakurahije Uwiteka nkakwihanangiriza rwose nti umenye neza ko umunsi wavuyeyo ukagiraho ugana hose utazabura gupfa ukansubiza uti ibyo uvuze ni byiza ndabyumvise none niki cyakubujije kwirinda indahiro y'Uwiteka n'itegeko nagutegetse umwami arongera abwira Shimeyi ati mbese ahuribuka ubugome bwawe bwose umutima wawe wakwemeje ubwo wagomeye umukambwe wanjye Dawidi nicyo kiri butume Uwiteka aguhora ubugome bwawe ariko umwami Salomo we azahabwa umugisha
kandi ingoma ya Dawidi izakomezwa imbere y'Uwiteka iminsi yose. Maze umwami ategeka Benaya mwene Yehoyada kumwica, nawe arasohoka aramusumira amutsindaho. Nuko ubwami bukomezwa mu maboko ya Salomo. Haleluya. Iyi ni inkuru yabayeho. Salomo, nkuko mubizi, ni umwana wa Dawidi, niwe wamusimbuye ku ngoma. Ariko Dawidi ngo akiriho yaje kugirana n'ikibazo n'umuntu witwa Shimeyi. Shimeyi atuka umwami, aramuhemukira, amukorera ibintu bibi. Dawidi yari afite akazi kenshi, yari afite imirimo myinshi, yari umunyentambara, yari umwami uganje kandi ukomeye. Shimeyi aramutuka. Aramutuka amutesha agaciro. Dawidi aramureba aramwihorera, akomeza imirimo ye. Akomeza imirimo ye, yari afite imirimo myinshi. Ariko noneho igihe kigeze, Dawidi ngo yenda gutanga, abwira umuhungu we Salomo ati ibyo byose biragaragara ko iminsi yanjye iri kubarirwa ku ntoki, ariko ntuzabure kumporera kuri ya Shimeyi kubera ibintu yankoreye ni bibi cyane. Salomo arabyumva, yumvira se ati ibyumbwiye nzabikora. Igihe cyarageze, umwami Dawidi aratanga Salomo, umuhungu we aramusimbura. Ariko yari umwana uzirikana, akimara kujya ku ngoma azirikana icyo se yasize amubwiye. Aravuga ati uriya mugabo yahemukiye data mukorera ibintu bibi cyane. Ariko mu bwenge bwa Salomo, Salomo yari umunyabwenge kandi yari imfura, ahamagara Shimeyi. Urumva Shimeyi ajya kumwita abantu ubwoba, aravuga ati kambayeho. Salomo aramubwira ati ibyo aribyo byose nawe urabizi, ibyo wakoreye data. None hari ikintu kiri mu gukize, nuko wiyubakira inzu i Yerusalemu ukahaguma. Ntacyo nzagutwara, uzagume muri iyo nzu, cyakora ntuzayivemo. Kubera ko umunsi wavuye i Yerusalemu ukagira ahandi hantu ujya, no gupfa uzapfa. Shimeyi yumva ariruhukije atahuye. Nari nzi ko agiye kunyica, nari nzi ko ibintu bindangiranye, ariko none ampaye amahirwe yo kuba i Yerusalemu. Nzahaba kandi sinzahava kuko nimpava nyine nzapfa. Ararahira, arahira umwami rwose, aranamushimira ati mwami nyagasani urakoze, ibyo uvuze ni byiza, numva biguye umutima wanjye neza, nacyo ngusezeranije ni ukubyubahiriza. Ngabi Yerusalemu amarayo n'igihe kinini, ngo yamazeyo igihe kinini. Ariko bene data, aha harakomeye, harakomeye. Niyo mpamvu nababwiye ngo inkuru zo muri Bibiliya nubwo abazabayeho byarangiye ni mu gihe cya kera, ariko mu gihe cya none natwe bifite icyo bitwigisha. Shimeyi ngo yumva yiruhukije, yumva arishimye, aravuga ati Imana ishimwe, umwami ntacyo antwaye, kandi mu by'ukuri narahemutse, nanjye ndabizi, narahemutse ndabizi, ariko ngiriwe ubuntu, ngiriwe imbabazi, nacyo nzakora nzaguma i Yerusalemu. Arabirahira, atanga ayo masezerano, arabirahira ngo arahaba. Ahaba igihe kirekire ngo iminsi myinshi, ngo ahamara iminsi myinshi, ngo hashize imyaka itatu, ngo abagaragu be babiri, nawe unyumvira abagaragu, ngo baramucika, ngo bajya kwa Kishi, niho bita ngo igati. Nyuma ngo baza kubwira Shimeyi ngo abagaragu bawe baragutotse bagiye kwa Kishi. Abantu bibagirwa vuba. Icyo kintu cy'abagaragu gituma yibagirwa ya ndahiro, gituma yibagirwa umwanya yari arimo, gituma yibagirwa ibyo yavuganye n'umwami. Reka mbabwire bene data, hari ibintu bijya bituma abantu bibagirwa umwanya barimo, hari ibintu bijya bikura abantu mu mwanya mwiza bari barimo. Hari isomo rikomeye cyane, arabyibagirwa.
mwene data inkuru wumva aho nizi kwibagiza ahantu heza waruri imana idufashe aribagirwa ngo afate indogobe ashyiraho amatandiko aragenda yambuka akagezi ngo ajya kwakisha ngo ajye kugarura ngo abagaragube atateye igihango bya bindi yavuganye n'umwami abiciyeho arenze hatagombaga kurenga agiye hatagombaga kujya urubanza bararwikatiye aragenda ajyayo n'abagaragu arabazana agaruka Yerusalemu inkuru ziragenda ziza kugera ku mwami Salomo bati waruzi ko Shimeyi yavuye aho hahandi bari bamutegetse kuguma akagenda karengera kamuka akageza akagenda akagera igati akagenda Shimeyi ati Salomo ati okay njye nari nakoze ibyo ngomba gukora mbabazi nari nazitanze nari namuhaye icyizere cyo kubaho twari twabivuganye twari twabisezeranye none abirenzeho niwe wirahiriye ubwe n'akanwa ke aranashima ariko none abirenzeho umwami aramuhamagaza umva se ikindi yari kuvuga ni iki mumbwire nama niki kindi yari kurenzaho umwami aramubwira ati se byo twavuganye urabizi ndatinda bizi none wabirenzeho kandi urabizi neza ubugome wagiriye mukambwe wanjye urabizi ibyo wamukoreye nge nari naguhaye amahirwe none amahirwe warayanze nta kindi nanjye nakora indahiro warahije iyo ndahiro wowe ubwawe warahije ukayirahirira imbere yanjye ukambwira ko uzaguma i Yerusalemu nanjye nkakubwira ngo nugume i Yerusalemu ntacyo uzaba wayirenzeho nta kindi rero Shimeyi barapfuye apfa yizize yarizize kubera ko yari hamahirwe reka mbabwire bene data hari isomo rikomeye cyane kubera ko hari igihe abantu batandukira bakikura mu munyenga bakikura mu buzima bwiza bari barimo bagatandukira reka mbabwire hari abantu bagiriwe ubuntu bwo kumenya Imana kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza Yesu abakura mu byaha abibakuramo bagira ubuzima bwiza bajya mu itorero ariko reka babwire muri iyi minsi abantu bari kuva mu byizerwa abantu bari gufata ibyemezo uko bishakiye abantu bari kujya aho batagombaga kujya abantu bari gutesha agaciro amaraso ya Yesu abantu bari gukora ibintu bibi kandi nagira ngo babwire ngo abo bantu mu by'ukuri bari kwihemukira Shimeyi yari yahawe amahirwe kandi yari yarakosheje ahabwa amahirwe ariko amahirwe arayanga reka mbabwire bene data ahamuwe maso kuko tugeze mu bihe bigoranye tugeze mu bihe biruhije shaka kumva inkuru zikagukura mu byo wizeye zikagukura muri gahunda nziza wari ufite yo gukorera Imana muri gahunda nziza wari ufite yo kubana na Yesu muri gahunda nziza wari ufite yo gukora umurimo w'Imana ugasanga ubivuyemo uratandukiriye nukuvuga ngo utandukanye na bwa buzima bwiza Yesu yari yagusezeranyije kandi yari yagushyizemo Imana idufashe kandi Imana idusobanurire hari abantu bari kujya ahantu habi bari gukora mu by'ukuri binyuranyije n'ubushake bw'Imana nawe urabizi aho Imana yagukuye urabizi neza aho yari kugejeje kubera icyo ushaka gutandukira gukora ukora ibinyuranye n'ubushake bw'Imana kubera iki ese nukora ibinyuranye n'ubushake bw'Imana urumva Imana yo yakora iki aho twumvikane neza bene data mbere yo gufata ibyemezo mbere yo kugira ikintu ukora ujye ubanza utekereze muntu w'Imana ndi kuvugana n'abasenga ndi kuvugana n'abahisemo inzira y'agakiza
ndi kuvugana n'abantu bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndi kuvugana n'abakozi b'Imana. Imana itugirire neza, Imana iturinde gutandukira. Hari amasezerano Imana yaduhaye, kandi nyankunda kubivuga, niba Imana iguhaye amasezerano, Imana yo ntibeshye, ariko imyitwarire yawe niyo izatuma ayo masezerano asohora. Imana idufashe cyane, kuko Imana yacu ntabwo ibeshye. Ariko abava mu masezerano nta mpamvu, muragira ngo Imana ikora iki? Hari ibyo Imana yagusabye gukora, nawe urabyemera, urabyemera, wemerera Imana ibyo uzakora n'umurongo uzagenderamo. None wamaze kuva mu murongo, urimo urakora ibindi, none uragira ngo Imana ikora iki mwene data? Niba wavuye mu nshingano ukava mu murongo, ukava mu byo Imana yagusabye, ukava mu kuri, ugatandukira kubera aho isi igeze, sinzi ibintu ushaka, niba ari indamu, niba ari iki, niba Imana idusobanurishe. None se nubivamo ugakora ibindi wishakiye, kandi bitari mu bushake bw'Imana, kandi bitari mu ijambo ry'Imana, kandi urabwirwa ntiwemera, uragirwa inama ntubyumva, mwene data uragira ngo Imana ikora iki? Hari aho turenganya Imana, gasaba umuntu arahora arira ngo Imana ngo yarampemukiye, ngo Imana ngo dore ngo nari meze gutya na gutya, ngo aho dore ukuntu bigenze. Mwene data jya usuzuma mbere yo kwikoma Imana, mbere yo kuvuga ngo se Mana kuki bigenze, jya usuzuma nawe umutima wawe. Ntabwo watandukiriye, ntabwo wagiye utagombaga kujya, ntabwo wakoze ibyo utagombaga gukora, ntabwo wumviye amajwi utagombaga kumvira. Imana idufashe, bene data Imana idufashe. Tugeze mu gihe kigoranye, tugeze mu gihe isi iri kugenda iba mbi cyane, tugeze mu gihe amajwi ari kuba menshi mu matwi yacu, tugeze mu gihe iterambere, tekinoloji, social media, tugeze mu bintu bikomeye cyane. Ariko ikintu Imana iri kureba mu bugingo bwacu, ikintu Imana iri kureba ni imitima yacu. Ese ntabwo turi gutandukira? Ntabwo turi kurenga ku nshingano? Ntabwo turi kuva mu byo twari twariyemeje? Ntituri gufata izindi ngamba zijyanye n'ibyifuzo byacu, zijyanye n'imyumvire yacu, cyangwa se zijyanye n'uburakari bwacu? Kuko urumva baragiye babwira Shimeyi bati abagaragu bawe babiri baragutorotse burya bagiye kwa Kishi, barambutse baragiye, uburakari buramuzibiranya, ntiyibuka ubuzima bwe, ntiyibuka ubugingo bwe, akurikira abagaragu. Nawe unyumvira abagaragu, abagaragu hanyuma apfa mbere yabo, yaragiye arabagarura arangiza apfa mbere yabo, abagaragu barasigara arapfa kubera ko yatandukiriye. Yatandukiriye, yagiye aho atagombaga kujya, yakoze icyo atagombaga gukora. Imana idufashe, kandi Imana itugirire neza. Bene data, izi ni inkuru zabayeho. Salomo aramubwira ati ni wowe ubwawe wari warahiye, urahiriye imbere yanjye, nanjye ndakwemerera. Ariko noneho iby'indahiro wandahiriye, iby'indahiro warahiye, ni wowe ubiciyemo, ni wowe ubyishe, ni wowe wishe, ni wowe wizize amaraso yawe akubarweho. Njyewe umwami Salomo nta kibazo mfite, ubwami bwanjye burakomeza buganze. Niko byagenze, Shimeyi barapfuye, apfuye kubera we, apfuye kubera ko yakoze ibyo atagombaga gukora, apfuye kubera ko yagiye aho atagombaga kujya. Imana itugirire neza, Imana itwigishe, iri jambo ritwigishe. Uvuge ngo narakijijwe, nakira umwami Yesu nk'umukiza w'ubugingo bwanjye, ndamwimika, nsezerana nawe ko ngiye kwanga icyaha n'igisa nacyo, nsezerana nawe ko ngiye kumukorera, kwamamaza ubwami bwe,
ntavuga gukomera ko ntavuga imbaraga ze. Ese iyo nisuzumye muri iki gihe cyano uwo murongo niwe nkihagazemo, nibyo nkivuga, ndacyamamaza ubwami bwa Yesu cyangwa ndi kwamamaza ibindi? Imana idusobanurire umurongo nahagurukanye wo gukorera Imana, ese niwo nkihagazemo cyangwa hari ibindi byamvangiye? Urukundo nari mfite nkikizwa, nkakunda abantu, nkabagirira neza, nkabafasha, ese ndacyabikora? Cyangwa amajwi yandi numvise, inkuru zindi zangezeho zatumye mpinduka, noneho mfata umwanzuro wo kwanga abantu no kubarwanya no kubarakarira no guhangana nabo no gukora ibishoboka byose wenda ngo bamwe mbikize? Mwene data, Imana idufashe cyane, uracyari mu murongo, uracyari hahandi umwami yaguteretse. Ntabwo uri gushaka kuhava, ntabiri kukoshya ngo genda, nta nkuru ziri kuza kukubwira kujya gushaka ibya ibihirya, zikwereka n'uburyo wabibona n'uburyo wabigeraho. Izo nkuru ntazo uri kumva mu matwi yawe. Ngo baraje baramubwira ngo abagaragu bawe baragiye, azabiranwa n'uburakari nawe ashyira amatari ukuntu aragenda nawe. Nta nkuru uri kumva zikubwira kwishakashakira. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Bene data, Shimeya barizizi ava mu mwanya mwiza, abarizizi. Imana itugirire neza, Imana idufashe. Iri jambo riduhe gutekereza. Mwene data, ujye wicara utekereze. Narakijijwe, nakira Yesu. Yesu ibyakunda yarabimenyesheje ngo yadushyize imbere icyiza n'ikibi ngo duhitemo. Yesu ibyo ashaka yarabimenyesheje. Mwuka wera arahari ngo atwigishe gukora ibyiza. None se amajwi yandi, ayo majwi yandi mwene data, kuki uri gushaka kuyumvira? Ayo majwi yandi kuki wayumviye? Kuki watandukiriye? Imana idufashe cyane. Shimeya barapfuye, wishe ntaririrwa, abarapfuye yizize. Nyamara umwami yari yamubabariye, nyamara yari yamuhaye amahoro, yari yamuhaye n'ahantu heza i Yerusalemu, yari yamuhaye ahantu heza cyane i Yerusalemu, mu murwa, ahantu heza. Ntacyo yari abuze. Yerusalemu ni ahantu heza, ni mu mujyi, ni mu murwa. Aratandukira ava ahantu heza yari yashyizwe, ava i Yerusalemu aragenda ajya kwambuka imigezi wa Imana ibafashe cyane. Hari abantu Imana yashyize ahantu heza, ibashyira mu mijyi, ibabwira kuyikora kuvuga ubutumwa, none bari kuhava bakajya mu byaro kujya kwiba no kujya kwica no kujya gukora ya mabi no kujya kwambura abantu twabo. Imana idutabare, Imana itugirire neza. Kubera icyo uri kuva mu mwanya mwiza Imana yagushyizemo ukajya gukurikira ibidafite umumaro, abagaragu babiri baba kuvana i Yerusalemu. Imana itugirire neza. Abafite amatwi y'umwuka muri kubyumva. Jambo ry'Imana ni mu buryo bw'umwuka, abanyamwuka baryakira mu buryo bw'umwuka. Ibyo bintu bishaka gukura i Yerusalemu bikakwambutsa imigezi n'iki, urabizi. Ibyo ushaka gukurikira, abo bagaragu babiri ushaka gukurikira ukava i Yerusalemu kandi utagomba kuhava, mu buryo bw'umwuka uri kubyumva. Tube maso bene data, tube maso, duhagarare mu nshingano, tugumaho umwami Yesu yadushyize, dukore ibyo yadusabye, twirinde gutandukira. Wiva i Yerusalemu, ese urava i Yerusalemu ujya hehe? Yerusalemu hari byose, Yerusalemu hari ibyiza, Yerusalemu hari amahoro, Yerusalemu hari ukurindwa,
nugumye Yerusalemu ntacyo uzaba. Shimeya yagumye Yerusalemu ntacyo yari kuba, niwe yari yarahiriye kuba. Imana itugirire neza, Imana idusobanurire bene data ibintu bishaka gukura Yerusalemu ugiye ubyangire. Ayo majwi ntuyemerere, kuko nagukura Yerusalemu uraba wihemukiye. Benshi bamaze kuhava kandi barihemukiye, muzajya mubabona. Imana idufashe, Imana idutabare bene data. Tugeze mu bihe bya nyuma, tugeze mu bihe bigoye, aho amajwi ari menshi, ariko ijambo ry'Imana rinsaba kuguma i Yerusalemu. Niho hari umutekano, niho hari amahoro, niho tugomba kuba. Ntuhasohoke mwene data. Imana idufashe cyane, ndashoje. Iyi nkuru yampaye gutekereza cyane, ndibaza ku bigaragara n'amaso y'abantu. Abantu benshi bari kuva i Yerusalemu, abantu benshi bari kuva mu byizerwa, abantu benshi bari kujya gushaka indamu, abantu benshi bari kujya gushaka ibidafite umumaro, abantu benshi batandukiriye. Amajwi yabaye menshi, ushaka ubutunzi burenze, abantu bagafata ibyemezo bitari byo, bagakora ibintu Imana itishimira, Imana nayo ikarakara. Mbese muragira ngo Imana ikore iki? Mwafashe ibyemezo bitari byo. Imana itugirire neza, mwaratandukiriye, mwavuye i Yerusalemu. Kubera iki? Kubera iki mwavuye i Yerusalemu? Kandi ko ingaruka ni ukuzirengera nta kundi byagenda. Imana idufashe, kandi Imana ibahe umugisha bene data. Izi nkuru za Shimeyi na Salomo zitwigishe ukuri umwami ntacyo atari yakoze, yari yamuhaye kubaho, yari yamuhaye amahirwe, ariko undi nyina arabyivutsa ngo yari amaze iminsi myinshi ab'i Yerusalemu. Waba umaze iminsi myinshi mu gakiza, waba umaze iminsi myinshi ukorera Imana, waba umaze iminsi myinshi uri umuririmbyi, waba umaze iminsi myinshi uri umuvugabutumwa ugabura ijambo ry'Imana abantu bagafashwa, waba umaze iminsi myinshi uri mu murimo w'Imana. Ariko igihe nk'iki ugasanga andi majwi akweretse ibindi, uvuye muri wa murongo wo gukorera Imana, uvuye muri wa murongo mwiza wo kuvuga ubutumwa, ukurikiye abagaragu babiri. Birababashe ukurikiye abagaragu babiri, bagukuye mu murongo, bagukuye i Yerusalemu. Imana idutabare, Imana itugirire neza, Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Ndashoje, reka dusenge Imana, dusabe imbaraga, dusabe umwuka wera dusobanurire, dusabe imbaraga zo kuguma i Yerusalemu, dusabe imbaraga zo gufata ibyemezo byiza bizima byo kuguma mu murongo Imana yaduteretsemo, byo kuguma mu bushake bw'Imana. Imana ibahe umugisha. Mwami Imana, turagushimye kubw'iri ijambo ryiza. Iri ni ijambo rikomeye kandi ni ijambo ryigisha. Mana, turi mu minsi ikomeye, turi mu minsi ya nyuma. Abantu bari gufata ibyemezo binyuranyije n'ubushake bwawe, ariko ndasabye cyane Imana, utabara abakumenye, utabara abakijijwe, utabara abakozi bawe, bagume mu nshingano, bagume aho washyize, bagume mu murongo Imana, kugira ngo batikururira akaga. Shimeyi yavuye i Yerusalemu, ariho yagombaga kurindirwa, ariho yari yahawe kuba kugira ngo azahagirire amahoro, arangije aratandukira arahava. Icyakurikiyeho ni urupfu. Mana, udutabare. Udutabare kugira ngo tutijyana mu rupfu. Udutabare Mana kugira ngo tugume mu nshingano, tugume i Yerusalemu, tugume dukore ibyiza. Nawe ukomeze uturengere, ukomeze uhaturindire. Urakoze Mana, iri jambo ryawe Mwami rifashe imitima ya benshi. Benshi bagume i Yerusalemu, benshi bagume mu murongo, benshi bakomeze bakore ubushake bwawe, benshi bakomeze bakore ibyo wasezeranije Mana, ya mirimo myiza waduteguriye, benshi bayigumemo. Urinde abantu gutandukira Mana, urinde abantu gukora ibibi, ahubwo bakore ibyiza Mana, kubera ko tuzi ko tuzagororirwa. Urakoze rero, ndagushimye Mwami kubwira ijambo, ndagushimye ku mitima ya benshi rizafasha, ndagushima Mana, ndagushima iri jambo riherekeje imbaraga zawe, Mwuka Wera riherekeze, rizakora imirimo n'ibitangaza, benshi bagume mu nshingano, benshi bagume mu murongo, urinde abantu gutandukira Mana, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Urakoze Yesu, urakoze kubwira ijambo, n'ukuri ndagushimye bikuye ku mutima, kuko hari aho ridukuye, hari n'aho ridushyitse, ridushyikije. Icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose mbisabye mu izina rya Yesu. Amen.